Radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41, no ku mirongo ya FM mu karere k'Ibiyaga Bigari, no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ubu ni 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni 12:30 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Ikigega mpuzamahanga cy'imari ku isi FMI kirateganya ko amahoro Amerika yashyiriyeho ibihugu byinshi n'urujijo ku masoko y'imari bizatuma umuvuduko w'ubukungu bw'isi ugabanuka. Vatican yatangaje ko umuhango wo gushyingura Papa Francisco uzabera kuwa gatandatu muri urubuga ruri imbere ya Kiliziya Nkuru yitiriwe Mutagatifu Petero. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ishyaka rya PPRD riranyomoza amakuru amaze iminsi avuga ko umukuru waryo Joseph Kabila wahoze ayobora iki gihugu mu minsi ishize yinjiye mu gihugu anyuze mu mujyi wa Goma. Tubafitiye n'ikinamico Urunana. Muri mwese ikaze muri aya makuru yo kuri wa kabiri, turi ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa kane. Ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere kuyerekeranye n'imari. Ikigega mpuzamahanga cy'imari ku isi FMI cyagabanuye ukuntu gibona ubukungu bw'isi buziyongera, maze cyongeraho ko amahoro Amerika yashyiriyeho ibihugu byinshi n'urujijo ku masoko y'imari bizatuma umuvuduko w'ubukungu bw'isi ugabanuka. Ubu noneho FMI irateganya ko ubukungu bw'isi buziyongera ku rugero rwa 2.8% muri uyu mwaka, bukaba buzaba bugabanutseho 1/2 cya 1% ugereranije n'uko yari isanzwe ibona bizagenda. Igihugu kizagira ubukungu butaziyongera cyane kurusha ibindi ni Amerika, aho FMI yagabanisheho 1/3 kuri 2.7 by'umuvuduko yari isanzwe yarateganije. Ku Bushinwa buhanganye n'amahoro ari hejuru cyane ya Amerika, umuvuduko w'ubukungu bwabwo wari uteganijwe wo uzagabanukaho 0.6%. Kuwa gatandatu abayobozi b'ibihugu babarirwa muri mirongo n'abanyagatolika babarirwa mu bihumbi mirongo bazitabira umuhango wo gushyingura Papa Francisco. Misa yo kumuherekeza izabera mu rubuga ruri imbere ya Kiliziya Nkuru yitiriwe Mutagatifu Petero i Roma. Kuwa gatatu umurambo wa Papa Francisco uzajyanwa muri iyo kiliziya, aho abantu bazajya kumusezeraho bwa nyuma, ukazahaguma kugeza ashyinguwe. Vatikani yashyize ahagaragara amashusho y'umurambo we mu isanduku ifunguye, wambaye ikanzu itukura, ingofero y'ubupapa ku mutwe na rozari mu ntoki. Uyu mupapa wari ufite imyaka 88 yatabarutse ku wa mbere azize guhagarara kw'amaraso mu bwonko no guhagarara k'umutima. Vatikani kandi yashyize ahagaragara ibindi bisobanuro birambuye ku masaha ya nyuma y'ubuzima bwa Papa, ivuga ko urupfu rwe rwaje vuba vuba kandi ko atababaye. Ivuga ko Papa Francisco yatangiye kumva amerewe nabi hasigaye hafi amasaha 2 ngo atabaruke. Mbere yo kujya muri koma yapepeye umuforomo we bwite Massimiliano Strappetti mu byo Vatikani yavuze ko cyari ikimenyetso cyo kumusezeraho. Kimwe mu bikorwa bye bya nyuma kwari ugushimira Bwana Strappetti kuba yaramuteye inkunga ngo yo gusuhuza imbaga y'abantu bari ku rubuga rwitiriwe Mutagatifu Petero ku cyumweru cya Pasika. Vatikani ivuga ko Papa yagize ati: "Urakoze kuba wangaruye kuri uru rubuga." Abantu batangiye guhwihwisa hagati aho amazina yabo bakeka ko bashobora gusimbura umushumba wa Kiliziya Katolika Papa Francisco. Haranibazwa kandi niba uzamusimbura azakurikiza amahame yo kujyana n'ibihe tugezemo rimwe na rimwe yaranze uyu mupapa. Afurika nk'umugabane ufite 1/5 cy'abanyagatolika bose ku isi, ikagira kandi n'umubare wiyongera cyane w'abayoboke b'iyi kiliziya, uruhare rwayo rwakomeje kwiyongera mu biganiro bijyanye n'icyerekezo cy'ukwemera gatolika. Hari na bamwe batekereza ko Papa mushya ngo ashobora kuva muri Afurika. Ni inkuru ya Mayeni Jones, umugezweho na Prime Ndikumagenge. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagereranywa kuba hari abakatolika bashika miliyoni 50, Cardinal Fridolin Ambongo yatangaje ikigandaro c'imisi 9 co kwibuka Papa François. Cardinal Ambongo ari mu ndongozi z'abanyafurika babonwa nk'abashobora kwitoza kuba papa, akaba uyu munsi ari mu nzira aja i Roma. Uwo musenyeri mukuru wa Kinshasa w'imyaka 65 yagizwe kardinali mu 2019 na Papa François, aba umwe mu bantu bakomeye biyamirije ibyo guha umuhezagero wa ekleziya umugore canke umugabo yubakanye n'uwundi nkawe. Abandi bashobora kwitoza bo muri Afurika barimwo Cardinal Peter Turkson wo muri Ghana, azwi cyane mu kuvuga ku bibazo vy'ihindagurika ry'ibihe n'ubukene, na Cardinal Robert Sarah wo muri Guinea. Bose bafatwa nk'abafise ingendo ya kera ku bibazo vy'imibano. Robert Sarah yarafashije kwandika igitabo gishigikira ukutarongora kw'abapatiri. Ariko naho Afurika ariyo ya mbere ifise urugero runini rw'ukwiyongera kw'abakatolika ku isi, abaraba ibintu n'ibindi bavuga yuko ata mahirwe menshi ahari ko papa akurikira azova muri Afurika. Mukomeje kumva BBC Gahuza Miryango, muradukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda. Abari kuri internet muradukurikira kuri Facebook Live. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibiribwa ku isi PAM ryatanze impuruza ko inzara iri mu kwiyongera muri Ethiopia, aho amakimbirane amaze igihe ndetse n'imihindagurikire y'ikirere birimo gutuma abantu babarirwa muri za miliyoni babura ibyo kurya. Kuwa kabiri uyu munsi PAM yavuze ko kubera kubura amafaranga guhera mu kwezi kwa gatanu izahagarika gutanga ubufasha ku bihumbi amagana by'abana n'abagore bafite ibibazo by'imirire mibi. Ni inkuru ya Iberita Karekidani mugezweho na Ivete Kabatesi. Abanya-Ethiopia barenga miliyoni 10 ubu bugarijwe n'inzara cyangwa imirire mibi, mu gihe imiryango ifasha ifite ubushobozi buke ugereranije n'ubukenewe. Muri bo harimo miliyoni 3 bahungiye mu bindi bice by'igihugu imbere kubera imvururu nyinshi ziri hirya no hino. Ishami rya Loni ryita ku biribwa rivuga ko ubu ikigero imirire mibi iriho giteye inkeke. Ethiopia kandi icumbikiye impunzi 800 zaturutse mu bihugu bituranye nayo, harimo n'abahunze intambara hagati y'abanyagihugu muri Sudani, ibintu byatumye imfashanyo ikomeza kugabanuka cyane. Ishami rya Loni ryita ku biribwa rikaba risaba ubundi bufasha bwihuse. Tugiye ku mugabane wa Aziya, abantu barenga 20 biravuga ko bashobora kuba bapfuye nyuma y'aho abagabo bitwaje imbunda barashe kuri ba mukerarugendo burira imisozi ahantu hitaruye hafite uburanga kamere budasanzwe mu ntara ya Kashmir iyobowe n'Ubuhindi. Abayobozi ntibaremeza umubare w'abahasize ubuzima, ariko amakuru atavuye muri leta yageze kuri BBC avuga ko byibuze abantu 20 bapfiriye mu gitero cyagabwe kuri ba mukerarugendo bagendaga n'amaguru bava mu mujyi wa Pahalgam. Amashusho ya video yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga yerekana abapfuye n'abakomeretse baryamye mu rwuri mu gihe abantu bariraga basaba ubufasha. Minisitiri w'Intebe w'Ubuhindi Narendra Modi yavuze ko iki ari igikorwa cyuzuye urwango kandi ko ababikoze bazafatwa bagashyikirizwa ubutabera. Tujye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho abayobozi b'ishyaka rya PPRD banyumuza amakuru avuga ko umukuru waryo Joseph Kabila wahoze ayobora iki gihugu mu minsi ishize yinjiye mu gihugu anyuze mu mujyi wa Goma, ni umujyi ugenzurwa n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 bivuga ko zishyigikiwe n'u Rwanda. Ubuyobozi bw'ishyaka PPRD kandi bukomeje kwamagana icyemezo leta ya Kongo yafashe mu mpera z'icyumweru gishize cyo guhagarika ibikorwa byaryo, mu gihe leta irishinja n'umukuru waryo gukorana n'umutwe wa M23. Mu kanya kashize navuganye n'uwungirije umunyamabanga uhoraho w'ishyaka PPRD Ferdinand Kambere, maze ntangira mubaza aho Joseph Kabila ari ubu ngubu. Kuri ubu ari hanze y'igihugu, ndakeka ari mu majyepfo y'Afurika, kuko niho yatangiye ibiganiro nka bibiri cyangwa bitatu. Ariko se yageze i Goma nk'uko byavuzwe? Ibyo ntabwo ari byo na busa, ntiyigeze ajya i Goma. Abayoboke b'ishyaka ryacu i Goma ntibigeze babyemeza, ndetse na UDPS nayo ifite ibiro byayo by'intara i Goma ntiyigeze ibasha gutanga ibimenyetso by'uko yaba yarahageze. Nta muntu n'umwe wigeze amubona i Goma, yewe n'i Kigali ntiyahageze nk'uko byavugwaga. Murahakana rero mwivuye inyuma ko atageze i Goma na gato mu minsi ishize. Un autre témoignage, c'est la Namibie. Namibiya niyo idutangira ubuhamya, nayo ubwayo yaravuze, yasohoye inyandiko yagejeje kuri SADC yibaza impamvu guverinoma ya Tshisekedi imuvuga yemeza ko yanyuze i Kigali ajya i Goma kandi ari muri Namibiya. Ubwo ni ubuhamya bugaragaza ko atigeze akora urugendo, ko atigeze ava muri Namibiya ngo yerekeze i Kigali na Goma. Nyuma y'iminsi isaga 4, ni izihe ngaruka icyemezo cya leta cyo guhagarika ishyaka ryanyu kimaze kugira? Twebwe twaratunguwe gusa kubona hagera ku munsi wa 4 ntacyo turamenyeshwa kuri iki cyemezo, kuko ibyo twasomye ku mbuga nkoranyambaga ntabwo twigeze tubimenyeshwa. Mu by'ukuri abaminisitiri ntibafatira ibyemezo mu matangazo, babifatira mu mategeko teka, kugira ngo uruhande rwumva rubangamiwe rube rwakwitabaza inkiko mu gihe rwumva ko hari ikirubangamiye. Ariko ibyabo byo ni amatangazo gusa ku mbuga nkoranyambaga, twe ntacyo twamenyeshejwe. Kuri twe biriya ntacyo bivuze, ni ukubera ikinyabupfura gusa. Visi Perezida wacu n'umunyamabanga uhoraho bafashe umunyamategeko ngo avugishe minisitire amusaba gusesa icyemezo. Muri rusange iki ni icyemezo giteye isoni, kidashingiye ku gikorwa na kimwe cyabayeho cyashingirwaho Kabila aregwa, hashingiwe ku itegeko iryo ari ryo ryose cyangwa se n'itegeko nshinga. Muri make bagomba gusesa icyemezo cyabo kuko kirushaho kubatamaza. Ni ukuvuga rero ko ishyaka ryanyu ubu riri mu gukora nk'uko bisanzwe. Yego rwose rirakora kugeza igihe cyose bazatumenyesha icyemezo icyo ari cyo cyose. Kandi rero nabo barabona ko n'abaturage babona ko ari icyemezo kidafite aho gishingiye kandi kinyuranije n'amategeko, kandi ndakeka ko nabo ubwabo badashobora kubona ubutwari bubemerera kugitangaza. Mbe nkubaze, Bwana Kabila yaba afite inyota yo kugaruka ku butegetsi? Mbere yo kuvuga kugaruka ku butegetsi, yagize icyo avuga muri Afurika y'Epfo na Namibiya. Ikibazo afite ni uko ikibazo cy'umutekano nk'uko gihagaze ubu, ibintu byabaye akajagari mu gihugu. Guverinoma Tshisekedi nta cyerekezo itanga. Kabila we yavuze ko ahagaritse ibyo yakoraga hanze y'igihugu kandi ko yiteguye kuba yatanga umusanzu we kugira ngo amahoro agaruke, habeho ubuzima buhamye bwa politiki. Ibyo nibyo yavuze kandi nibyo bisa n'ibitabagwa neza. Biratangaje ko hari abantu bamugerekaho ibintu nyamara atanga igitekerezo gishyigikira ko ingabo z'amahanga zava mu gihugu, akaba ashyigikiye ko abanyekongo ubwabo aribo barangiza ibibazo bafite binyuze mu biganiro bidaheza. Turacyashaka leta ya Kongo kugira ngo twumve icyo ivuga kuri bimwe bivugwa n'ishyaka rya PPRD. Tunyarukire gato mu burasirazuba bwo hagati aho igisirikare cya Israel cyatangaje ko cyishe umuyobozi w'umutwe ugendera ku matwara akazidini ya Islam muri Libani witwa Jama al-Islamiya mu majyepfo y'umurwa mukuru wa Libani mu gitero cy'indege zitagira abadereva. Mu itangazo washyize ahagaragara uwo mutwe wamaganye iyicwa rya Hussein Atwi, uvuga ko yari umwarimu wa kaminuza, urupfu rwe maze urwegeka kuri Israel. Iri tangazo rivuga ko Bwana Atwi yaragiye ku kazi i Beirut igihe akadege ka drone karasaga imodoka ye. Urwego rushinzwe umutekano w'abaturage muri Libani rwavuze ko rimwe mu matsinda yarwo yavanye umurambo aho ibyo bintu byabereye. BBC Gahuzamiryango tugeze ku isaha ya 12:44 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi ndetse no mu burasirazuba bwa Kongo. Hano muri BBC tugeze ku isaha ya 11:44, ni umwanya w'ikinamico Urunana. Duherukana Dina amerewe nabi, yaramutse ate? Dangwida na Nyesi babyukiye mu maganya. Ni urunana. Wakora iki uretse kugerageza ukareba ko wabyibagirwa mama? Ndekanye. Umukubitwa n'inkuba itagira amazi kuko atinyuke ambwire ngo ninze bampere ifuti. Yagaramye mu modoka imbere wagira ngo agaramye mu ijuru. Nyakugaramira ubusa se hariya yibwira yuko yagutanze kuhicara. Mama, ndakumva mwana we. Biriya bintu byanteye agahinda, bintera umujinya, bintera umubabaro, mbese sinzi uko nabigusobanurira ngo ubyumve. Abantu bajya batukana ngo umuntu arakabona rubi. Ngira ngo rubi ni biriya baba bavuga rwose. Ni biriya twabonye ku mugoroba pe. Imbesire z'abagore koko zadusuzuguye we. Rangwa idamukamisha numva mbaye zeru nyazeru. Iby'isi se ko ari gatebe gatoki mubyeyi. Buriya sore na nariya bishimye ko badusuzuguye, ariko ntibaze ejo uzabasuzugura uwo ari we. Sha mwana wa, kereka nk'Imana nsenga rimwe ingirire neza ikazankopa Sorina, nanjye nkamwishyura akabona uwo ndi we. Ariko se mama nkwibarize. Mbaza rwose. Buriya koko Sorina avukana na Budensiyana? Aha, bene Tade baravukana bakabyara kuri se na nyina wubwo. Ni kumwe bajya bavuga ngo indi byara mweru na muhima. Ku buryo agira umutima mubi bigeze hariya muri umuna akaba ari Imana y'u Rwanda. Yego ko Sorina niko ameze. Kandi si uyu munsi ni kuva kera kiri n'umwana pe. Yagiraga amanyanga, akagira amatiku, akabeshya, mbese amabi yose yarajyaga akakubitwa n'inkuba. Akabunza amagambo araka n'iki gihe arakansiga. Ariko uzi ko na mbere yuko dushwana na Chris dupfa kiriya kibazo. Sorina na Nariya bahoraga bamugendaho bashaka ko dutandukana, ntabwo wabyumva. Uyu nawe di ariko nye uzi ko uri umwasama koko. Ubu nturamenya amakuru ko n'ubukwe bwawe bwapfuye ari Sorina ubiteye koko ariyo wabiteguye. Utantera ubwoba se mama, niyo wabwiye Chris ngo anyange? Reka nkureke nigere mu misa. Yewe ndumva wowe ukibereye mu miteto y'abato. Uko wari wambwiye ko utajyayo se mama? Umutima wanjye warurushye cyane nye, numva sinshaka kujya gusenga. Ariko nibutse ko gusenga aribyo byamfasha kwibagirwa ziriya dayimoni twaraye duhuye nazo. None se kutandangirije iby'uko ubwo bukwe bwanjye bwishwe na Sorina? Mujye papa iwe mbega papa iwe Yesu we ariko mama yasinzongera. Oya nawe se nirya mbere nirya iba. Ariko nawe ntugakabye mujye, navuze ngo papa iwe ngo mbabara sinzongera wimbeshye. Wabajije abaganga se babaze. Cyakora mujye iyo umuntu ajya kubyara yataye umutwe pe, ngira ngo hari n'uwindi zarya agahamagara inkuba neza neza. Ahubwo se nuko nyine waribwaga. Nashatse kukubaza nise gutaka ngo ntuzongera, icyo utazongera ni iki? Namatakira ngo ishamujye, uretse ko iyo byose nta nibyo nibuka pe. Umva wagize ibise bibi bitakomezaga na di, byazaga bigenda biza bigenda mana we mbega na di. Mana we cyakora nicyo kizo cyo kubyarira kwa muganga pe. Buri iyo mbyarira mu isoko bikaba nko kubanyongerera ibise. Uriya mukecuru yari kubikura he koko? Si wowe se na mwanjye. Sha warakoze mujye ntibyanze bikunze ugomba kubyarira kwa muganga kugira ngo ukurikirane n'abaganga babyigiye. Ni ukuri wagira inshuti yagira nkawe pe. Buriye njye numvaga ntakwemera kambyaza nkaruhuka, ariko nyine ukuntu wakomeje kumuhagararaho nibyo bitumye ubundi muzima pe. Kandi n'umwana akaba ari muzima nawe nta kibazo afite, ahubwo ngera umushyire ku ibere na diye. Ereka si ukuri mwima nta kintu kirimo mujye. Nose abaganga ntibabikubwiye ko umushyiraho cyane ari byo bimufasha kumenyera kugukurana di, ndetse nawe bikagufasha kwihembera kw'amashereka. Sha reka nongere mushyireho nubwo bitoroshye pe, biranankirigita nkumva ndasa n'ubabara pe. Amabere yabaye ubushye. Ihangane nyine ubikorere uko abaganga babikubwiye sibyo? Kuko ngo ayo mashereka ya mbere y'umuhondo nayo umwana aba yakeneye cyane. Ni ukugerageza byose nkabikora. Buriya nabonye umuganga akubwira ikintu azi kandi afitiye impamvu yacyo. Ikindi kandi Nadi ugomba no kunywa igikoma cyinshi sibyo? Kugira ngo kigufashe kubona amashereka. Sha ku gikoma rwose nta kibazo mfite kuko shisha kibonera hari nyinshi cyane ihagije. Uje kunsuhuza sereya? Ko nari ntarahamagara ubwo n'iki ko ndi hanze sori. Ya umubavu wawe rwose uhumura kubi sinayoberwa aho uciye. Amakuru yawe se? Amakuru ni meza, wowe se waramutse ute sha sori? Umva naraye neza rwose, nasinziriye neza, nabyutse neza, mbese muri bake bishimye ku isi na sori narimo. Nizere ko icyagushimishije ari agatendo ka nimugoroba. Urumva hari ikindi se? Sha gusa nanjye nishimye pe, narebye ukuntu karuma rimwe kameze kakubiswe n'imvura imyenda yakizingiyeho inyuma. Yesu we, maze ndakarembuza nti ngwino tugaha karifite sha, mbona ashonze mureba. Agenda ashonga kisi. Ariko wari ugiye kuzana ubwana pe, nuko nahabaye buriya n'ibyo wavugaga. Igihe Chris avuga ngo arumva abuze umwanzuro afata hagati yo kuba hari ifite no kubareka. Sha nyine umuntu mukuru aba ari mukuru sori. Tumaze kubacaho na lift bayanze, nibwo nahise mbona ko icyo wambwiraga ari cyo koko. N'ubundi kunyagirwa bakomeje baranyagirwa, kandi noneho Rumarinkwe ahita nabona ko yamaze kuba karahanyuze ntawe ukimukeneye. Akira ariko Mwana we, umva harya buriya ngo ntabwo n'umukobwa we basigariye kuki? Umva nta gisigaye, ntacyo. Umva ninjye muntu wajya gukunda gushidikanya, ariko agatendo ka nimugoroba kanyeretse ko filime ya Rumarinkwe yizinganye n'ipfa ry'ubukwe bwe. Umva biriya byabaye umugani rwose. Ubu igisigaye umuntu yavuga ni ugushaka uburyo bwo kwirinda gusa. Twirinda iki se sori? Arawe wirinde iki? None se buriya urumva nyese na nyina twagize kuriya bari bugende bakicara bagatuza bagaceceka we. Byanze bikunze baraza kutugabaho igitero kandi bagomba gusanga twarabiteguye mbere. Gushaka kuntera ubwoba se sori, ubwo se baratugabaho igitero kimeze gute? Aya mata y'umwana nyashyireho Nori. Ngwino yansuke mu mutwe. Ye? Umwengo icyo Nori. Ahubwo se wombajije ngo iki? Nyamara wigize nabi wa mugore we. Ubanza guca bugufi kwanjye rwose aribyo bituma usuzugura ukafata nk'ikimbwe haze muri urugo rwanjye. Ariko byose niwe wabizanye. Wambwiye ko ntacyo tugipanga. Uzajya ukora ibyawe nanjye nkora ibyanjye. Icyo wambazaga se ni iki? Aya mata nkubaza aho nshyira nayo umwana wacu ariko. Kereka niba wowe watakira uwawe. Njyewe si yo mvuye kuyagura nkubaza aho nyashyira. Uhita uyateka. Hanyuma se we nta maboko ugira yo kuyateka. Ubusanze amasafuriya uko ugenda uyahinduranya bitewe n'icyo ugiye guteka koko. Sha reka ibyo ngibyo tubireke, nyashyira aha ngaha nubishaka urayateka nutabishaka rwose uyareka apfe. Ugiye he sera? Ariko wumbaza aho ngiye ngo tujyane, ngiye aho nshaka. Ngaho jyana ujye kubwira nyoko ko iri joro naraye mu cyumba cyanjye. Aha, ururimi rwoshywa n'urundi reka nkureke nigendere. Ubwo uratangiye. Ariko Karimi, ubundi uri mugabo nyabaki wirukanyira kubwira nyina buri kabazo kose kabaye mu rugo. Hu hu hu. Hu hu hu. Ibi ni ibiki noneho? Hu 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 hu. Uhise ufatwa n'abazimu se? Mu bwa mbere unyise imbwa se? Reka nkwereke ko ndi imbwa koko. Hu hu hu. Ntumbeshyire rwose Kareme, ntabwo ngiye nigeze nkwita imbwa. Icyo nkubaza ni ukuntu umuntu w'umugabo ahora atakira nyina buri kabazo kose kaje mu rugo, aho kwicara ngo we n'umugore we bakemura icyo kibazo. Aho ni nkuko nakubaza nti se wowe uri mugore ki ukangisha kuva mu cyumba kuri buri kabazo kose kaje muri uru rugo. None se niba udashaka kujya iwacu ngo nsabe nankwe ku mugaragaro, ubwo mba nkiri umugore wawe? Uhita uba uwande? Mpitandutwa n'umupfakazi rwose Kareme, noneho nkibwiza nkatanga rugari ku bandi bagore beza kugira ngo baze bakore ibyo nakoraga. Kandi ugira amatiku umugore we. Abo bagore se harabona kweretse. Ni ngombwa se ngo ubanyereke niba udashaka kunsaba nk'uko abandi bagabo bakorera abagore babo ibirori bakajya kubasaba ku mugaragaro. Ntibyisobanura ko hari abandi ufiteho gahunda yo kuzajya kubasaba ukanakwa. Yewe sha Nadi, mukanya rero ndagusiga. Nduke ngere mu rugo ndebe uko abana bameze. Sha mujye ntacyo nagushinja pe, wambaye hafi nkora ibishoboka byose. Ubu nawe ugiye kureba abana bawe nkakurenganya nabandi ndashima pe. Ubu se namaze kugusigaraho ni mugoroba. Ninde se waza sha mujye? Nukubaga nkifasha nyina kabe karimenya burya ntambwe igira umushumba. Yaba we, ubu se kwisigarana koko. Umuntu w'umubyeyi rwose ukeneye guhereza akana kariya ntabwo byoroshye pe. Kwenda ikingwa ari nk'umuntu wantwaza ibintu hano, naho ubundi kuguma hano ntibigoye pe. Ndakeka ko ndara ntacyo uko biri kose. Sha utashye byaba ari byiza pe, kuko niyo wahamagara Patrick yaza akagutwaza. Ariko ntugashinyagure mujye. Ubu se maze iminsi ngaye hano kwa muganga ko atarahagera n'umunsi n'umwe. Nadine nawe ubu se nuzi ukuntu abagabo batinya inshingano. Patrick ararenze. Wenda wasanga yiyamaba ko naza kukwirwa cyangwa kukuraraho ari umutwaro. Ariko kumbwira ko bagusezera akaza kugutwaza ibintu ndumva bitamugora rwose. Kumugora we nta cyamugora, cyane ko afite na velomoteri, yaza kubikubitaho akabisimbukana akabishyira mu rugo, ubundi akikomereza ubuzima bwe. Si ibyo navugaga se, ibyo ntabwo byamunanira rwose pe. Muhamagara bimubwiye na di arabikora. Ibyo si yabishobora adafite ubushake muge, ko ubushake ari bwo bugoye imbere y'ibindi byose. Ubu se sinamuhamagaye ngo aze twandikishe umwana ntiyabyanze. Oya Nadi, akira telefone imuhamagare. Byose yigize ni iki? Nimero zarya ntuzizi? Ndazizi. Aha ni 075 2, ndumva arizi. Akira ngaho umuhamagare. Iyo tugiye Imana akayifata ahubwo. Allo? Yego Patri, amakuru? Amakuru ni meza. Ninde ko mbona nimero ari nshyashya? Ego ko. Ubwo se ntabwo ijwi ryanjye waryumvishe Pati? Ndumva ari Nadine. Kumuhamagaye se mu masaha y'akazi? None se ntubizi ko ndi kwa muganga Pati? Uyu munsi baradusezerera kandi umwana ntarandikwa mu irangamimerere. Ubu rero sindi Nyarurembo, hari ahantu nagiye kure cyane sinabasha kugeraho kwa muganga. Ubwo nibansezerera ndabigenza nte Patri? None se urashaka ko nkuburiza abaganga ngo ntibagusezerere? Ashaka kugera hano tukandikisha umwana, ukaza no kuntwaza ibintu byanjye ukabingereza mu rugo. Ntabwo byashoboka rero, ubu sindi hafi. None se ubwo biragenda bite ko nanjye ndi njyenyine nta muntu mfite umfasha koko Patri? Ariko Sonori, ubundi nkawe wakubaza icyo utonganira uhavuga iki? Noneho ndi kwiyenza. Ntaho bitaniye no kwiyenza. Ntabwo numva ukuntu umuntu yifata rwose akigira nabi bigeze aho ngaho ngo nuko atakuwe. Mbese ubwo kunsaba ntacyo bikubwiye, nishaka sinzongere kwirwa mbikubwira. Si uko bitakimbwiye, ariko ntabwo aribyo byihutirwa aka kanya. Aka kanya se harihutirwa iki Kareme? Kubaka no gukinga umusarani uboshye ari ibiro. Umusarani ni ingenzi kuko rwose udufasha kugira isuku, bityo tukagira ubuzima bwiza yaba twebwe n'abaturanyi bacu. Mbese ubwo nzasabwa ari uko wamaze gukurungira umusarane wawukinze, mbese wawugize igitangaza. Honori, noneho nkwiyame, uranyumva? Nkura rwose mu matwi indirimbo yitwa gusaba no gukwa. Siko nta soni, ubu ndangajwe imbere no gushaka icyateza imbere umuryango wowe uhangayikishijwe n'ibirori. Ariko ubu nitwe bantu bakennye cyane muri Nyarurembo, ku buryo ari njye mugore wabaho ntarasabwe. Ariko ubundi reka nkubaze, ubundi ujya kwigereranya n'abakize n'abakennye b'i Nyarurembo, ujya kuza aha ngaha wazanye iki ngo tugihereho? Urasubire kunyurira Kareme, ngo njye nta mafaranga ngira. Singucyuriye, ndakubwiza ukuri. Ntiwaje ufite imyenda wambaye gusa nayo itari na myinshi. Ubu si iyo urebye aho twahereye ukareba n'aho tugeze, iyo tutezirika umukanda ngo tumenye icy'ingenzi kurusha ikindi, tuba aricyo dutakazaho amafaranga, ubu tuba turiye. None se ko turimo dutera imbere, kuki ushaka dukomeza kubaho nk'uko twari turiho tugikennye? None ubu turi abakire rero. Dukennye iki se Kareme? Erega nanjye icyo gihe narabibonaga ko nta kintu dufite, niyo mpamvu ntigeze nkurushya rwose ngo ujye kunsaba iwacu. Ariko ubu rwose ndabigusaba kuko mbona ubushobozi buhari. Ahubwo avuga ko icyo gihe wari umukozi wo kwa Shyaka, ko icyo wapfaga ari ibiryo ukura mu masafuriya yo kwa Shyaka na Devota. Ukuntu nyihindutse rero ukansira ibanga ngo urashaka gusabwa, nibyo ntumva. Ese kumbe impamvu udashaka kumpa agaciro nk'ak'abandi bagabo baha abagore babo ni uko wandongoye ndi umuyaya? Iri cyo cyurana rya Honorine na Karemera riragarukira he? Wowe se ubona bakwiye gukora iki ngo bakemure amakimbirane ari mu muryango wabo? Nibikomeza gutya se ubona bizagira izihe ngaruka? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC ku wa kabiri no ku wa kane saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho, andika ijambo "Ikinamico Urunana Official" maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho ni ukwandika ijambo "Urunana". Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Barakoze bagenzi bacu mu ikinamico Urunana. Nibo rero bashoje ikiganiro cyacu cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 22 z'ukwezi kwa kane. Amakuru yacu mutumvise kuri radiyo mushobora kuyasanga ku rubuga rwacu rwa interinete, ni bbcgahuza.com. Mwakoze guhitamo BBC Gahuza Miryango.